Murakoze cyane rero, nongeye kubashima. Nubwo wenda mfashe ijambo hano kwa Kijyambere, ariko murabizi ko turi itsinda ryacu twunga ubumwe. Nawe kandi yatwakiriye nabi. Yego. Turacyari mu itsinda, ntabwo turi mu rugo rw'umuntu, ni nk'aho ari itsinda nyine. Rero tugiye kwinengaho gato, ubundi none dushime, hanyuma kugira ngo ubone kutwakira ibibazo byose byarangiye. Yego. Ndibuka yuko Derware twamugurije amafaranga rwose aratinda cyane kugira ngo yatwishyure, byabaye ikibazo kinini. Ariko yarishyuye. Yaje kwishyura ariko bigoranye. Ariko rero nabasobanuriye ko nanjye ngateze ku gitoki. Igitoki iyo mpura n'ikibazo kirantemana. Yego, byaragutemanye, ariko buriya ntabwo amafaranga y'itsinda uyagenera ku bintu mbese ku bintu wabona yuko bishobora gupfa, nk'ibitoki bashobora kukiba, cyangwa inyanya ushobora kuzigira gutyo ukazihinga, wamara kuzihinga mu kanya gatoya nk'umuvu w'amazi cyangwa ibiki bikaba biraje birazijyanye, ugasanga rero itsinda, murabizi iyo ari itsinda ntabwo ari amafaranga y'umuntu. Ariko kuri icyo kintu n'ayanjye n'uyu n'uyu n'uyu. Kuri icyo kintu nyine kimanuka wenda nk'ibiza biba bijya bitateganyijwe, kugira ngo n'icy'ingoboka nicyo zakwiye kuba zikumara. Nyine niyo mpamvu nashakaga ko uyu munsi tugira ingoboka izamutseho. Aho Urabona twajyaga tubikaho 5, ndumva mwabitekereza bikaba nk'8. Ariko rero nanjye mfite ikibazo, mbese none aho amafaranga dushiraga mu isanduku k'ingoboka, kuko muzakomeza guca muje muragoboka abagize ibyago, abibarutse, abagize ubushitsi bo abanyamuryango, nta kintu baje baragenerwa? Oya, Ariko abagize ubushyitsi ariko bwo abafite ntabwo ubukwe se ntibaba baraba? Ubukwe twabigeneye. Kabudensiya ko nta kintu bamuhaye? Kabutesi. Ntabwo uriya yari umwana we, nuko bari babikoreye hariya. Bajya ko yari umwuzukuru. Ntabwo byari biri. Ariko wa mugani nibyo, tugomba kureba twavuga tuti bigomba kugarukira he nimba ari uwapfushije. Twarabyanditse kandi biri mu ki? Amategeko. Wapfushije ariko umwana wawe, reka twibukiranye, nabyo ni byiza, umwana wawe, umugore wawe, papa wawe cyangwa mama wawe. Na nyoko kuko arimo ye mu byo twanditse Nyoko cyangwa se reka nawe aba ari nyoko. Nawe arimo mu byo twanditse cyangwa se ubu. Iki kintu impamvu nkibajije naco mwitonde, n'ubundi haracyarimo ikibazo cy'isumbanya. Kubera iki Kariyope ejo bundi yapfuye mukamuha isanduku ya ribuyu, zabamema yapfa mukamubaziriza isanduku muri voka? Impamvu, reka wumve ikibazo. Uriya yari umunyamuryango wacu, hari n'amafaranga ye yari yarasigayemo hano. Hanyuma uriya wari wapfuye, hari hapfuye inde? Ni murumuna we, ni nkaho twese twakoteje Ndashoboye. turamufasha. Yego, shangana. Ni ukuri murakoze kumpa uyu mwanya, ariko njyewe ndanenga cyangwa se mvuge imvamutima zanjye. Kuba Hari nta ibintu ngiye mbona. Kunenga kuba nta Primus iragera hano. Oya, nawe ariko ntukamfatiranye manu, jya wumva Mureke ko avuge, ntabwo ari mureke. njye kamara mu kunywa inzoga. Yari ikintu kimbabaza kandi nagenzuye, kandi muretse guca urwa kibera namwe mwakumva icyo kintu mukibona. Hari ukuntu abanyamuryango bacu mubasumbanya, nka perezida. Koko. Najya kumva nkumva perezida arateruye aravuga ngo muramuha 300,000 atanabifitemo. Buri wese ngo nibyo, ngo perezida ngo arabibona, cyangwa se perezida nawe Nta n'ingwate. Noneho nta Nta n'ingwate. n'umwishingizi. Cyangwa se perezida akagira atya akimisha abanyamuryango amafaranga bari bayakeneye, Akayajyana akavuga ngo uyu munsi ngo akayajyana ntabwo muri tuguriza, ngo business. ntabwo tuguriza, kugira ngo ubutaha kuko yiteguye ko azayaka ayabone. Azaba afite menshi. Ibyo bintu byo gusumbanisha Ariko rero- abanyamuryango, oya, buretse wumve, gusumbanisha Shanga, abanyamuryango, nanjye nagira icyo nyivugaho. twese dutangira amafaranga ku gihe, wenda inyangamugayo pe ibaho, ariko namwe mujye mukadiri kumva ko ngewe nje nkaka 50,000 mukabinyima, perezida ejo bundi mukamutera 300 nta n'ingwate abahaye. Nicyo Reka mvuga, mbasubize. niko mvuga nanjye, reka maze ngire icyo mvuga kuri icyo kintu avuze. Urabona se koko shanga, Gererwa aravuze ko igitoki cyamutemanye. Gererwa arazafata 300,000 bimuhe acungira ku gitoki kimwe, yengamo ijerekani imwe y'urwagwa. Wese hari ibyo abatse. Ubuzi se aho Oya, usibye ngaho? n'ibyo wenda, usibye Namwe n'ibyo. mujye mureba aho mugiye guha amafaranga, Ahubwo- murebe n'aho azayakura. Perezida yakundaga kubikora kubera abantu benshi bari bagurije muri uyu mwaka, murabizi abantu bagiye bahura n'ingorane nyinshi. Hanyuma uwaje nimba tubwiye bamuhaye wenda 200 cyangwa 300, undi ati wenda ndashaka 400. Amafaranga ntaboneke uwo munsi akaba ati hagiye kumara amezi 3 nta muntu. Murabirwanya ariko perezida nagira ngo twibukiranye akagiraho ari ikintu nagira ngo twibukiranye nuko wenye ni perezida wacu igihe dusigaye dufite perezida. Oya nibyo ariko mwireba icyo ni mwe n'abana ijambo mutavuga ngo wenda nuko ngiye nkunda inzoga. Murakoze ngewe biturutse kuri iki kibazo yari afite ni kimwe n'umuti n'icyo Geregwari yari afite. Numvaga ahubwo ikintu twatekerezaho buri muntu ideni azajya afata rizajya riba rihwanyemo n'imigabane afite. Kubundi se bigenda usibye ko babyishyura n'ubundi oya uri kureba niba umwe nka Geregwari ejo bundi yafashe amafaranga arengeje imigabane yari afite. Niyo mpamvu twagiye kugabana tukagwa muri manka kandi yabatwaramo amafaranga ahwanye n'imigabane yari arimo nta kibazo cyari kubamo. Ariko nawe yishyuye ruriya rutoki urabizi ko yashyize ku isoko urutoki araruduha ubereka iretere twamaze kwandikirana namara gutanga yatanze ingwate aho bagutoreye ngo ubu umwanditsi ubu nibituri kuganira hano nabyo rukwanditse igitekerezo. Murabona twaje gusura nyine umuvandimwe Kijyambere kandi murabizi ko n'ubundi ni umunsi wa nyuma w'itsinda ryacu. Amafaranga yacu twayabonye tumeze neza. Tuba twaje nyine guserebura ariko ikintu kigendanye n'inyota cyane nacyo mwakwiye kukigaho. Kuko rumwe abantu umwe nimurara nabi nyiransi barabashora mu manza ngo mwaraye mumukasi ibiceri 30 ibyo bikoroto twahuye agiye kuri RIB kuko atitabiriye. Ubundi ntabwo yitabiriye nuko twe twabuze amafaranga yo kuvunjisha mubaze yuko soko iyo mumugama cyangwa mukamurangiriza akazabagarurira. Oya ntabwo twarenza igihombo ntabwo itsinda bayarengeje ntabwo wabona yuzuye. Umugabo we yari yasaze ngo arabageza muri pariki nawe ntacyo yari umunyamahanga. Amafaranga yamaze gufata 44,300 300 niyo yabuzeho bakamuha ngo ni 30 ibice 30 barabajyana pariki. Ariko se ubundi yabura ariko nabyo ni ariko wize kubara abantu bose bagiye babara ngo utangirire ku ijana ase nimba babuze avunje mwebwe mugiye kubigira intama ibaza abantu bose bakora tugabanyemo ibice byari kuva he mureke. Yego twagiye twungurana gutyo ibitekerezo ariko nibura numva twabivuga turi no kurya kuri icyo cyanjye rwose. Icyiciro kizakurikiraho tuzabihindura dushyire ku murongo neza. Mwibuke ahubwo kubera ko umwanya wo kugira ngo tuzatombore murawuzi ni kuwa kabiri. Utazaza azohereze umuntu wese yizeye. Icyo kintu ngizeho ikibazo. None turakomezanya umugabane twaba turi kuva he turi kuja he twongere umugabane wa navuze ngo ingoboka twongereho wenda 3 reka umugabane ku 10,000 umuhanyi uri mutazagabona zaje mugandi makoperative se ko waboraga icumu amadeni y'ibitoki ngo byatenye gabanya mukecuru utareshya icumu zawe byose uzamura mu ntera ariko bitatu byabaye bitatu byamunaniye murakoze mureke tuzabishyire mu nama y'ubutaha. Ahubwo icyo tujye rwose amazi mwana cyo gusoma amazi yatembye yageze kure twarangije gutegura mwatambuka rwose ngubu akageza karura mutambuke mugende kugira ngo mubashe gufata amafunguro. Reka duhere ku bantu bakuru nta kibazo gihari bavuze guhera ku bakuru. Oya ariko ntabwo mukuru kurenza fashe iyi nkoni we ariko itundi inkoni se bayishyira ku ntuza uba wigize amasore wayigendanye. Uroshe uritonda wa mugore we waje wakora ibyaha ariko se wabaye umva buri gihe tuba n'ubushize ngo nakerewe ngo nzanaga amafaranga ngo bw'ibicabice ngo nje gukoteza kaba karaganje kaba karakawe ariko burya uzi kugoranye uragoranye pe umuntu ubana nawe mu rugo yararushye yarabaze yena azakonza. Karibu ni karibu rwose. Ubona yatumenye ukuntu kurya nawe mwana. Yesu we mbega izuba ryari ritumeye nabi nimwongere akabuto n'imbuto. Merci, merci beaucoup. Mukomeze mutambuke. Yego sha. Kanambuka muko. Ukanambura. Uretse afate kuri voka. Cyakoze urategura pe. Pe ni ukuri kw'Imana. Urategura. Wibuka voka. Kanambuka muko. Wanambuka mukobwa we. Kanambuke. Muryoherwe. Yego. Shanga. Uzana ibyo. Mwajya nimutamire. Ni karibu muzembe. Yego mukobwa. Ukuntu bino biryo biryoshye. Ibiryo. Izo ni inyama. Izi ni inyama. Yego. Shanga mwagiye gufata ibyo. Yego muryoherwe. Mbarurire. Mbarurire. Biracyarimo rwose abakenera kwiyongera baze biyongere. Biracyarimo tuyongere. Ni nawe unamuzi. Urumva muze? Yego mwana. Abundi. Ibintu bigendanye n'ikimina hanyuze ukavuga ngo urutoki rwapfuye. Wamanza ukarya ibyo bintu nta hantu babihuriye. Uramenuka nyuma manzi. Manze gufata ibyo kurya utabanje gufata akantu ko kurya. Umubyeyi wakwituriza. Ese ntituyirimo ntabwo isakaye. Siwe wamukoreye ikimina. Mwarizwa n'iki? Shanga bigenze bite? Banze yanze ko twaje. Yanze ko murya? Yanze ko dutahura. Kugira ute? Yanze. Aho rero. Muryoherwe. Muryoherwe murateka. Ahandi hantu twariye neza. Kijyambere. Ukuyemo kwa Nusa. Mwabanje kubagurira sakayoga kugira ngo ubone kurya. Cyangwa zakeneye kuri muzi. Banze baraguye inzoga. Ngo si umuntu yakwimira ibiryo. Baraguye inzoga. Byose mubona ari twebwe babi. Urajya kubaze ngo nkeneye kugurirwa inzoga ndabona hari ibiryo ndabona inzoga. Uriki? Ni bihari se? Bari kuvuga ngo twiyongere se. Oya. Nyine umva ibiryo byashizeho bajya kwiyongera. Okay. Nta kibazo ni mu byumba. Bagenzi bacu ko batari kuvuga shangazi. Abo se? Murya ibyo murya. Urasanga wenda bageze mu zabukuru bataryama. Kera twajya tujyana bakavanga iwacu batuje kurya mu gasozi. Mwa bantu mwe rero. Reka mbabwire. Muhitagure rwose pe. Ibiryo birahari pe. Kandi ndetse byinshi. Ukenera kwiyongera ariyongera. Ariko burya inzigo aba ari inzigo. Ntabwo ngiye kubahisha. Turabana mu itsinda. Turagurizanya. Tugatanga imigabane, tukarasa ku ntego, tukagobokana. Ariko uyu Geregwari uyu nguyu. Geregwari. Ibyo yankoreye nagoma. Yakoze ibiki? Geregwari inka yanjye igire gutya ishiture umugozi mu murima we ahitema akaguru. Ahiteme. Yego musaza mugome n'umutindi. Ntabwo biba mu Rwanda birabeshye nta muntu. Yagutemeye inka? Hari umuntu watema inka se? None ubwo ngubu aratinyuka yasama yari uretse gato. Hanyuma shangazi. Shangazi ngo. Shangazi umwana wanjye atsinde. Anyemere ko azanguriza amafaranga kugira ngo njyane umwana ku ishuri. Umunsi wo kugira ngo umwana ajye ku ishuri ninjya kuyamwaka mpinduke. None basame barya iwanjye ngewe kijyambere. Reka rero mbabwire. Twaje hano ni mumisha ngo mbabwire. Twaje hano nka koperative y'Ikimina. Twebwe twaje hano nka koperative y'Ikimina. Ese kubo baje ni ibyo ni ibibazo mwagiranye wowe nande n'aba ngaba. Wagombaga kujya kumurega cyangwa akagira n'abandi bantu bakemura icyo kibazo. Ariko turimo turarya turi muri koperative kandi nabo ndabizi ko twakwiyeho umugabane wawe. Nimba mwana twakiriye si ukuvuga ngo ikibazo nimba kije uhite ubima ibyo kurya ntabwo byakunda. Niba haguruke bajye. Niba se dufitanye ikibazo. Ariko se perezida ajya kuvuga ngo nagiranye nawe ikibazo ngo yangurije amafaranga ngo sinayamuha. Niba yaraje aho nanjye nari nyategereje nayabuze sinyabone niwe ibyo bantu ko dushaka no kubyumva kijyambere. Mu muco twebwe tuzi nta muntu wimana ibiryo. Nje rero nta muntu wimana icyo kunywa. Umva mbabwire rero ntabyo bari burya. Ye? Ndakurahiye da. None se ubu twese ahangaha turi shyashya. Ndakurahiye nimba mfitanye n'ikibazo n'umuntu n'inzika ku giti cyanjye. Ariko urumva ikibazo kiri kuri wowe kuko bo nta kibazo bafite. Bo nta n'ikibazo bafite. Baza gukira ntibakuzi iwawe. Baje iwawe. Ntibari no gutinyuka kujya kwarura ibyo biryo. Bazi ko mutanye ikibazo. Baje kubera ko turi mu ishyirahamwe ntabwo baje kugusura. Kandi baje amabwiriza ukuri ntabyo bari buryo. Ibyanjye bazi. Nta soni. Umbwire nawe nimba utabishaka bigira inzira. Njye ntabwo narya mbona umuntu. Inzigo yasame ry'ibiryo mu rugo rwanjye. Icyo bika wa mugabo bika. Ariko kijyambere kamaze nkubaze. Kuko mu muco wa kera no mu muco aho wavutse ugasanga iwanyu. Wigeze ubona umuntu bamwarira ibiryo akagira gutya akabika akira. Nubwo nta bimaze akira. Zana nawe ubwo wawe. Bifate. Koko. Uyu ni umuco. Uyu mugabo ameze ate? Reka rero mbereke. Mu ishyirahamwe ryacu ubundi tugomba kunga ubumwe. Nimba ibi bintu bihari kijyambere urava. Ahubwo ngiye mfite igitekerezo. Arava mu ishyirahamwe ryacu. Ntabwo ari igisubizo. None se ahubwo abo bantu mubanze mukureho iyo nzigo hanyuma abantu babane. Inzigo nimba yaramusabye imbabazi ko wenda yagiye kumwongera. Ubwo ntazo yamusabye. Nimba aramutemeye inka. Ntacyo atakoze. Navuze ngo aha ni iwanjye. None se weho nimba umuntu yaragusabye imbabazi umva bizarangira bite? Hano ni wowe ko turi kwishyirahamwe. Izo nkura cyazifite ufite n'abana. Kandi muraturanye. Umwana azarya ibyanjye. Umwana azatera ubuyuha. Ubushize ko mwaje mu rugo ko nari mfitanye ikibazo na Zuba ntago yari. Giye kora. Namubujije. Uko ndeshko nteye. Ese reka nkubwire kijyambere uzibana. Ese ubu ngubu ushangazi niwagira gutya iki nawe niwahura n'ikibazo ugasanga urabizi ko ari umuvuzi w'inaha twese twemera. Umwana wawe niyahura n'ikibazo akamuvura. Ndavuze ngo mfite amategeko mu rugo rwanjye. None ayacu ko twayaguhaye ngo tuze turire hano abasaba abanyamuryango kimwe n'abandi ngo basubize amafaranga yabo muri ibyo biryo uko batabiriye bagiye buri wese atanga 4000 ni 8 yabasubiza hanyuma basohoke bagende. Yego yabasubiza. Si ubundi wamugaye n'ibyoroshye bine ubundi umuntu yaburamo ibiryo. Yego 4 bibasubiza. Ndavuze ngo ntabwo njye biri bushoboke rero. Umana yo mu ijuru. Ye pe ngo nyaga nuragaduha mu sanduku. Naramuka atayamuhaye mu ngoboka ze yasize turayavanamo tuyamuha cyane. Niko bimeze kuko umunyamuryango watanze amafaranga kandi akaba yaje aba agomba kungana n'abandi. Ntabwo rero ibi ngibi wabizana mu ishyirahamwe abangaba nabo ni ishyirahamwe, sibyo? Ndavuze ngo aha ni wanjye hasi mu ishyirahamwe. Ibyo murimo kubyumva. Twaje hano kubera iki? Turi muri gahunda z'ishyirahamwe nubwo mfite amategeko n'amabwiriza agenga urugo rwanjye. Natwe mu ishyirahamwe dufite muzi muyobo. Ibi bintu ahubwo birimo n'isomo rikomeye. Mureke mbere mu ishyirahamwe ryacu ntituzongere kugera urugo rw'umuntu tujyamo. Ubu se aramutse amukubise yamuteye icyuma tujye tuyikorera kwa garaho dusanzwe tuyikorera. Yanakwica akira. Komba no. Umva nkubwire gikihari iki gitindi gasa n'iki kigabo. Reka ngende ariko ugenge kijyambere ugenge. Genda nyine. Nyiransibura kanzere nkubaze gato. None ubwo ku mafaranga ndayavanamo ngiye nabivuze kandi ndaza kukureba iwawe. Uze kundeba. Nyiransibu umukecuru ari kugenda nkingerage byibuze uwakwimira bimuhereze nabyo abirye niyo fata y'intare tumwe. Akora nawe nashaka kubitanga. Reka ntase ko ubirye cyangwa ubyihorere. Ibirye cyangwa ubyihorere. Umuntu apfa nabi uzapfurwa n'urwo ntirukoroheye. Uruntu rwigize ingegera rwigize kabutindi. Yewe uransuzugura se sinzagusuzuguza. Yewe mba Nyiransibu kakashaka genda gakeya ndi kugira ngo nkubaze akanuye. Ha nimurye hasi Nyiransibu koko ye umva se namwe koko yewe data we tukoze kankubwira umva ngo rubanda ntibasebaga wa mugore we. Nimba utamwari hari ahantu ngusebe uhafatiye umwanzuro ngo kuvuga uti sinzongera kugira undi muntu ngirira nabi buri wese uko azaza ngana nzamwakirana na gombe. Uramwaye urasebye. Urarutanze urarwandagaje muri rubanda. Use niki wowe gumpamagarira? Nose koko ubu gutinya ukavuga ngo ugiye kumpa amafaranga koko ubu ni ikindi usi wowe ari wowe ntabwo nawe ubwawe waje ukagenda ukamubwira uti nyabuneka rero wanaragize ibyago umugabo wanje aragwangiye mbuze iki udufaranga twisanduka akaba yaragutijije ukaja kureba ukuntu wakwiyandayanda ukamuhamba neza. Ngareba ubu siko bakwimye ibyo ntumwaye ntusate. Reka nkubwire ujye ugira ubwenge ujye utekereza inde ubu se ujya kunza inyuma umpamagara unkomera ari ngeri nawe usebye ndavuze ntabwo wancika ntariyamye nukuri kw'Imana ahari mu mutwe wawe byaraje ubutashi kuzimu nje ntinda gusangayo wankoze ibibi muje muramenya kwihesha agaciro. Ariko reka usebye ko uyu mwaka wa mu gitondo sinzi wo navuze nari imbere ya president wa cooperative kubu ibyo nyine bamenye ngo uri igisambo wimanye kuwanza kuguriza umuntu dufaranga. Ariko koko indwara mbi niyo kutimenya. Buso ntabwo wamugaye wengetura n'undi munsi wa mugabo utazanyubahuka ukabona nkubabaye umugore utambwira nabi yakwiyamye ujya kumanuraho amaso ari ngeri nawe umutinda umurozi umugome umurozi na rozembe nakoze icyeca uyu utinyutse ugafata inkikamwa ukayitemagura wamwicanyiwe ari ngeri nawe umugome defayani kujya no manguru ya gomatwi ibyo babivuze ukomeza nk'intuza nk'agacukumbiriza ubusa ako nagira ngo kumbeshera akubeshyera wowe Gerigora umuntu nzi maze none bakimye ibiryo gakanura amaso mbare subu wari kuja gutahura inshuro ine uzi ngo ndabakubabarira kuko ubu wari uzi ngo bakubabarira ubonye kuda gusunita kagira ngo akamore karameretse yagufata ishingwa akayivanamo ujya kuvuga ngo ari njye nawe sukuru murusha ukunda inyama reka gusandarasi ndi wowe ubu se warugumyeyo utakanuye amaso ngo baguhe none uje kunjura bakandoze mwa bantu mwakagira Imana mwakora wagira kurikirana ibibazo byawe ukareka kuzambaguza mu bintu by'abantu niba reka nkubaze imbere ye umusaba imbabazi umubwira utazongera kumuha wowe ukeneye guca bujagire genda uyimusabe ngiye kiriya kigoryi reka icyo nzi ni uko agenda avumburuzwa agenda akubitiriza inda nini yaramunaniye ariko ubu ukuntu mba mubi nshatse namukubitisha inkuba y'iki gihe ikamumanyura genda ubiye nge ntabwo narihaye we uzabaririze narihaye uriya mu perezida nzabateza ikibazo no mu itsinda nge nta nubwo nzasubira mu itsinda ryabo cyangwa se shamara meze nk'uwabyaye mu nda guhumeka nsigane barakwemeje ntibakwemeje se ntibakwemeje bwabujejwe wajya guza umubebekera umutwaje ubukote ngaho subira ujya gutwaza kijyambere ubukote mbese yarakujoye ariko ubundi reka nkubibaze ikintu ubundi batwigishije uretse mbanze nkubaze iyo ubona uri umusaza ugeze muri iyo myaka umutindi nkuri akaguhaka akakubwira ngo mutwaze ikote we ntunamwara ngewe reka nguye nubwo asuzuguye asuzugwe ubwo sasi yo wibye amadudu iyo sasi si yanuza kuyu mukorera wavuga gake kagasa nawe akagura wa mwuzukuru wawe iyi saho yibye koko nyine kaje bari guhanuza kabudensi wenda kubaza isaha y'abandi ngenda kwamagirira isaha y'abandi wibye seba isaha y'abandi wibye kagorera dore isaha y'abandi arayibye uzapfurwa nubwo ntirukoroheye mwanjye mwe nanjye yongera icyo ngira mba nkishikuje wibye isaha y'abandi wayigaruye cyangwa guteze umva nutangurira icupa ndayivura.